Shalom, shalom. Banita Evangeliste William Muyobokimana mu Rwanashaka. Ushobora kudukurikira kuri TikTok ni Muyoboke TV. Ushobora kudukurikira kuri YouTube ni Muyoboke TV. Wewe ufata umwanya ugakurikira video zacu, turabigushimiye. Ndagira ngo tuze kuganira kuri video yanjye yagiye hanze. Iyo video abantu bakayivugaho ibintu byinshi bitandukanye. Yari video ivuga ukuntu nagiye kubwiriza Kaleni ni muri Kenya, ku itorero ry'umupasitoro wari ufite abantu 9. Nkaza kumubaza kubera ko ufite abantu 9. Akambwira ngo ntabwo yari uzara abana 3 mu buryo bw'umubiri, akarekeraho kugira ngo azabashe kubatunga. Arambwira ngo ni nayo mpamvu yasabye Imana kugira ngo imuhereze abakristo bangana n'urukundo afite. Twarimo tuvuga ngo inshuro nyinshi dusaba Imana abantu benshi ariko tudafite urukundo rwo kubasavinga. Mbere yuko dukomeza iyi video, niyo nkuru tuje kuganira. Hari abantu bibajije ibibazo byinshi, atese ujoininze bakwangira. Nibyo tugiye kugarukaho. Ariko mbere yuko tugera kuri izo nkuru, ndagusaba gukora likinga, gusharinga ndetse n'ibindi. Hanyuma kubera iki tujya dusaba abantu ngo nibasharinge link zacu. Bavandimwe muri Kristo Yesu, iyo wumvise message ntanga, naba ndi kubwiriza muri church, naba ndi gutanga ibiganiro like nk'uko, message zanjye zivuga ikintu kimwe, zivuga ibyiringiro, zivuga ihumure, zivuga n'isanamitima. Ubu ni bwo butumwa Imana yampaye, ubu ni bwo butumwa Imana yanshize ku mutima. Namenye neza ko ijambo ryiza mu mutima wihebye. Namenye ko iryo jambo ari igishoro. Mu by'ukuri iyo ubwiye umuntu ubabaye ijambo ngo komera, humura, humurika, ubu muremeye igishoro. Yego si igishoro yajana Dubai, si igishoro yajana Kampala, si n'igishoro yajana Isiri. Ahubwo ubu muhaye ibyiringiro by'ejo hazaza. Ndi umuhamya waje. Ngize iminsi mbwira abantu, ese uwo mwuka ujya ukoresha wo gutukana, kuvuga amagambo mabi, uzi ko uwo mwuka wawukoresha uvuga amagambo yubaka abandi bantu? Urabizi? Naratangaye n'imbaraga z'ijambo ryiza, sico nenda kuvuga, ariko byarantangaje. Uzi ko usanga umuntu wafushije umugabo cyangwa umwana cyangwa umugore, ariko wamubwira ngo humura, komera, ihangane, abantu bakaza bagatera story, uwafushije agatangira guseka. Mbabazi, ese baba bamugaruriye umwana wapfuye cyangwa umugabo cyangwa umugore cyangwa umuvandimwe? Izo ni imbaraga z'ururimi rwiza. Bible iravuga ngo ururimi rwuzuye ubwenge n'amagambo meza ngo rwemeza umutwaro. Ururimi ruvuga rworoheje,
ngo ruvuna amagufwa. Ijambo ryiza. Ibi ndabibwira abavandimwe banjye, inshuti, abo duhorana umunsi ku wundi, nkababwira ngo nimba tutagira amafaranga yo gutwara abavandimwe bacu Marriott ngo tubagurire soda, nimba tutagira amafaranga yo gutwara abavandimwe bacu convention ngo tubagurire coffee, nimba tutagira amafaranga ngo dutwara abavandimwe bacu muri Serena ngo tubagurire, nimba utogurira mwene so imodoka nta mafaranga ufite, nimba utomugurira ikibanza, nimba utomwigishiriza n'umwana umwaka umwe, ndabizi nta mafaranga ufite, yego ntagwangwa ariko nta mafaranga ufite, basi n'amagambo meza ko ntaho bayarangura, niki cabuze ngo ujye uvuga amagambo meza, niki cabuze ngo umuntu basi yego guhungiraho ngo agiye kumukopa amafaranga kuko ntayagira, ariko basa guhungireho kugira ngo amagambo yawe amusubize ibyiringiro. Ndababwira impamvu aya magambo nyakunda byarantangaje. Umunsi umwe narimo mbwiriza Westland Nairobi. Ndimo mbwiriza Westland Nairobi hafi na za Kangemi. Muri cace hari umupapa wanganaga na ba data mu myaka, yari afite imyaka hafi 70, yari yicaye imbere ndimo mbwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Narimo mvuga ijambo riba mu gitabo cya Yobu rivuga ngo nukuri haracari ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cyakongera kuba, ngo nubwo imizi yacu yakumagurikira mu butaka, ngo ariko nicumva ibitonyanga by'amazi, imizi ikongera gusoma. Ibi bintu nabibwiye abantu, ndababwira ngo ubuzima bw'igiti ntabwo buba muri kino giti tureba gihagaze, ubuzima bw'igiti buba mu mizi yacu. Niyo mpamvu niyo watema igiti ariko iyi mizi kiri mu butaka izongera ibe. Ibi nabigereranije n'ubuzima bw'umwana w'umuntu. Mu buzima bw'umwana w'umuntu iki giti nacise ubuhamya, imizi nyita imigambi y'Imana. Iyo igiti gitemwe ariko imizi igasigara, kandi imizi Imana yayihishe mu butaka, navuze ko n'ubuzima bw'umwana w'umuntu ikigaragara, kiriya giti kigaragara nakigereranije n'ubuhamya, ariko imizi nigereranya n'umugambi w'Imana. Umuntu yakwica ubuhamya bwawe akabutema, yewe akabutwika buganakongoka bukava, ariko ntawabasha kugera ku mugambi w'Imana burya. Kandi umugambi w'Imana ubitse mu biganza byayo. Oria Kofarias, ndanezerewe. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe uri mu biganza by'Imana ubwayo. Mbese ninde wabasha gufumbatura ibiganza by'Imana akavana mu mugambi wayo akakugirira nabi? Umuntu yakwica isura yawe, umuntu yakwica ubushuti bwawe n'abandi, umuntu yakwica ubuhamya bwawe, ariko
Ni vigumu sana mtu aharibu mpango wa Mungu kwa maisha yako. Mana we, ese ndagera kuri ya video. Reka ngerageze nihute. Mana turagushimye. Nabwiye abantu, ndababwira ngo umuntu yabasha kuzimya iri tara ndeba. Nkuko aho barizimiriza ndimo ndahareba. Ariko umugambi w'Imana kuri wewe ntawabasha kuzimya nkuko wakirizwa mu maboko ya Data. Haleluya. Haleluya. Usife moyo. Nubwo igiti cyatema, nubwo ubuhamya bwava, ariko imigambi iracari mu butaka, itegereje imvura y'umuhindo. Haleluya. Narimo nganira ayo makuru, narimo nganira iyo histoire, nganira gutema kw'igiti no kuzongera kubaho kwacu. Ryari ijambo ry'ibyiringiro. Lo farmas. Ryari ijambo ry'ibyiringiro. Imbere yanjye hari umupapa ungana na ba data, ararira. Ndamubaza ngo muze urijijwe niki gitumye urira? Arakomeza ararira, ndabwiriza ararira. Ibyo ni ibintu bisanzwe muri gospel. Iyo tuganira amagambo y'ihumure, sometimes akora ku marangamutima y'abantu. Finally, naje gusoza amateraniro. Banjana muri ofisi ya pastor. Bangejeje muri ofisi ya pastor. Wa mugabo yaje kunsanga. Amubuhamya. Arambwira ngo maze imyaka 35 London mu Bwongereza. Nyumva neza. Iyo myaka 35 ni imyaka namaze mbagasa. Nagiyeyo mfite 35, maze imyaka 70 y'amavuko. Nakoze ibishoboka kugira ngo nzagire amasaziro meza. Sinigeze ntekereza ko umugore wanjye ashobora kumbera ibandi. Narakoraga amezi 3 yashira, namagaza umugore wanjye akurira indege Jomo Kenyatta. N'umukobwa wanjye nabyaye umwana w'umukobwa. Bakurira indege bakaza Nairobi, bakaza London. Ngafata ya mafaranga yose nkayama, ngwaze Nairobi yubaka amazu. Then nizaza gusaza zagaruke mu gihugu cyanjye ngira amasaziro mazima. Bwabaye ubwo buzima sinigeze mubaza dokima, nari mwizeye. Yari umugore wanjye wo ku mutima, wa wundi numvi kw'Imana yampaye. Numvaga Imana yarampaye, nahoranaga amashimwe. Numvaga umutima wanjye wuzuye amashimwe. Bible iravuga ngo hari ibikomere bidashobora gukira. Ngo ni ibikomere umuntu yatewe n'abantu yizeye, n'abavandimwe n'inshuti. Ukizera umuntu ariko umunsi umwe anakuangusha cyane. Mwari muri aho bavandimwe? Muri amahoro? Mumeze neza? Umupapa arambwira ngo icyantangaje, baadaye ya miaka hiyo yote niliamua kutoka UK nikuje nchini mwangu Kenya. Nilipofika Nairobi nilikuta mambo ya Musa ya kushangaza.
nahuye n'ibintu biteye ubwoba. Nahuye n'ibintu biteye ubwoba. Ibintu nahuye nabyo ni ibihe. Naraje ngeze Nairobi nsanga wa mudamu wanjye nta mutungo n'uyu umwe unanditseho, nta n'umwanditse ngo alipeleke kaka zake, brothers zake, ngo akigera Nairobi yatungujwe nuko wa mudamu ahita amusaba divorce. Kuwacha umugabo yari yuzuye agahinda, yari yuzuye amarira, mu maso he hari hataye ishusho, nta byiringiro. Iyi giti gitemwe mbega cazongera gushika. Umupapa arambwira ngo narimo nihushukira mtoto wangu, nilikuwa napita pita tu, sikukuwa na tumaini. Ngo narimo nihushukira nenda nataye umutwe kuryama byanze. Ndavuga ati reka mbyuke ngende tu, ngo nyuze ku muhanda. Ngo numva abantu bari bararirimba muri church, ngo niko kuza mu rusengero. Just nta yandi mahitamo nari mfite atari kubwo batangiraga kubwiriza peti. Ngo narimo ndira, atari kwa marira narimo ndira, ntabwo ari amarira yo kwiheba, ngo wari muzura, ngo mbega amagambo asubije mu ibyiringiro. Oh Jesus, umenirudisha moyo, unsubijemo imbaraga. Kijana umenijenga kiroho. Wano amagambo wavugaga yandiza, numvaga ndimo mbaho, numvaga ndimo nzuka, numvaga ndimo mpembuka. Numvaga ibyiringiro biri kugaruka. Iyi giti gitemwe cyakongera kandi kuba. Nshuti yanjye, sharingira abantu babiri iyi link, wasanga hari umuntu ugiye kuzuba. Ngo numvaga ndimo nzuka, numvaga ndimo mbaho, numvaga ndimo mbaho, ngo numvaga ndimo mbaho, numvaga ndimo mbaho, numvaga ndimo mbaho. Ubwo babwirizaga numvise umutima wanjye wemuka. Mbega ijambo ry'Imana ngo rimeze nk'amazi akonje, ngo amerera uko amera ku mutima wishwe n'inyota. Mbega wari wumva urushe unaniwe, bakaguha utuzi dukonje, wumva uguye umwuma, wazamutse nka kirungwa cyangwa agafinda, ngo mbega kwakunda amazi akonje amerera umutima. Ngo ni ku ijambo ry'Imana rimera mu mutima wihebye. Kijana umenifariji, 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 nimefarijika, ndubakitse, ndakome. Haleluya. Arambwira ngo ubwo babwirizaga urimo uvuga Imana, urimo uvuga gukomera kw'Imana, urimo uvuga kugarurirwa kwa Yobu. Ngo numvaga umutima wanje wabastinga, ngo nimeshikwa n'amachozi.
ngo umutima wanjye wari muhembuka, ngo sinzi uko ibikora, sinzi n'uko ibigenza, ngo ariko ico nzi iyitegetse birakunda. Ni umuririmbyi waririmbye uko kuntu. Umenijenga kwe. Reka nihute. Nilisikia kuombea baba huyo, niyumvisemo kumusengera. Burya Imana yacu ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusabye. Niyumvise kumusengera, niyumvise kusenga, niyumvise guhamagara Imana, niyumvise guhamagara Imana, nahamagaye Imana. Hari kuwa gatandatu ndamusengera, hamagara Imana. Twarasenze muri iryo joro ryo kuwa gatandatu buca ari ku cyumweru, ubwo amateraniro yabaye kuwa gatandatu tugataha na wa mupapa arataha, ariko duhana appointment ko azagaruka ku cyumweru. Muri iryo joro twasenze kuma ryabandi ry'umugore we ribura amahoro, ririshindwa gusinzira ukwezi, rirajwigira mu gitanda, ririgaragura, ibitotsi biranga. Arabyuka ahamagara musaza we, wa undi yanditseho imitungo, bahaye imitungo. Aramuhamagara aramubwira ngo kaka samahani nimeshindwa. Musaza waramubwira ngo nanjye nananiwe gusinzira. Bavandimwe muri Kristo Yesu, iyo dusenze n'ayandi maboko akomanga aho ayawe maboko atokomanga. Gusenga n'amaboko akomanga aho ayawe maboko atokomanga. Gusenga n'amaguru yogera aho ayawe maguru atogera. Gusenga n'amaso yoreba aho ayawe maso atoreba. Gusenga n'amatwi yumva ibyo amatwi yawe atakumva. Gusenga ni ururimi rukuvugira aho ururimi rwawe rutovuga. Gusenga ni imbaraga. Nabwiye abantu ndababwira ngo inzira zose ni zawe, inzira zose ni zawe, inzira zose ni zawe, inzira zose ni zawe. Iyi muryango itakiyayikora, iyi inshuti itakiyayikora, iyi amafaranga itakiyayikora, iya bizinesi yananiwe, iya amashuri yananiwe, iya urubyaro yananiwe, kumbuka kuomba. Maombi ni njia nyingine jameni. Gusenga ni yindi nzira. Gusenga ni indi opportunity. Gusenga ni uwundi muryango. Gusenga ni ikindi gisubizo. Twarasenze. Nta muntu twahamagaye, twarasenze. Ari turuma fori ya konoma lazili manda la forima. Twahamagaye Imana gusa. Twahamagaye Imana gusa. Habe nijoro ibuza umudamu ibitotsi. Ahamagara umusaza wasanga nawe yabibuze. Baravuga ngo tufanye ni ngo ni lazima tulejereshe, tumurudishie, tumusubize. Bahamagaye wa mugabo mu gicuku yijyamye ku isaha ya saa kenda. Nawe yari yabyutse, yari yajyamye, arabyuka afukamye imbere y'igitanda. Arimo abwira Imana ngo niyambie habari ya safari hii baba, nielezeye habari ya safari hii. Inzira niramba, imisozi ibaye miremire. Imbere yawe hacuze umwijima w'icuraburindi. Inshuti ziri kugukwena, abadayimoni bari guselebra. Uzabaze data amakuru y'inzira.
baramuhamagara. Umugore yamuhamagaye arimo aracana. Samahani mzee wangu, samahani mzee wangu, niliwahi kuumiza moyo wako, nihurumie baba, nimeumiza moyo wako, mbabarira mutware wanjye, nakomerekeje umutima wawe. Oh Jesus, muvimana. Niliumiza moyo wako, naomba unisamehe. Umudamu ahamagara umugabo, aramubwira ngo nakomerekeje umutima wawe, sinkwiriye imbabazi, ariko nkwiriye kugusubiza imari yawe. Ndagusaba unemere utware amafaranga yawe ndayazana, imitungo yawe urayisubiza. Nubona ko bikwiriye ungirira imbabazi, tubana. Nubona ko bidakwiriye unangaza, ariko musigira imari yawe. Amen. Nimba habaho abantu bakunda amafaranga, ni bene wacu b'Abanyakenya b'Abakikuyu. Kubona umukikuyu ukugarurira. Abantu baba Nairobi murabizi, bajya bavuga ngo gutestinga umukenya w'umukikuyu uko yapfuye, ngushira amafaranga imbere ye, ngo atayatoye uzovuga ati mwene data yagiye. Wanapenda pesa sana kabila la Wakenya Kikuyu. Ni wamoja kwa taifa la Kenya wanayopenda pesa sana sana. Ibyo ni ibintu bizwi. Umugabo yakiriye iyo message ararira, ahamagara umugore we nawe aramubwira ngo bibi yangu, nimekusamehe. Ku cyumweru naje kutungurwa, mbona wa mugabo n'umugore we bicaye muri church, bicaye nka sheri shushu kabisa. Dusohotse arambwira ngo kijana, Mungu wako ni wa miujiza, sijawahi kuona Mungu kama Mungu wako. Mukongo, muri Kenya batwita Abakongo, Abakongo, we Mukongo, we Mukongo, we Mukongo. Mungu wako ni wa ajabu, Mungu wako ni wa miujiza, sijawahi kuona Mungu kama wako. Bavandimwe muri Kristo Yesu, ijambo ryiza, ijambo ryiza, ijambo ryiza, ijambo ryiza ryawe, ijambo ryiza ni ibyiringiro, ijambo ryiza ni ishusho. Unapoongea maneno mazuri, unabadilisha fikra mbaya. Iyo uvuze ijambo ryiza, uhindura. Ijambo ryiza riza rituma umuntu agiye kwiyahura areka kwiyahura. Mvuze ibindibuka. Nigeze mva Nairobi. Nigeze mva Bujumbura. Nigeze mva Nairobi, nyura Tanzania, mpuruka Bujumbura, ndimo mvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu. Navuye Nairobi ndaza Kampala, Mutukura, Karagwe, Benako, Ngara, Kabanga, Muyinga. Mvuye Muyinga ndamanuka mu Bugarama bw'i Burundi, mpuruka Bujumbura. Mvuye Bujumbura ntega taxi voiture imvana kwa Siyoni Bujumbura. Taxi voiture iranzana ingeza ku mupaka w'i Burundi n'u Rwanda, Kanyaru. Abarundi barangongera, ubwo ya taxi yari yasuriyeyo y'Abarundi, fata bage zanjye, nambuka umugezi wari,
ngera kuri boda y'abanyarwanda nabo barangongera bantereramo kashe narimo sohoka mu kigo cya immigration y'abanyarwanda nza kugera ahantu ndi bubone aho ndi bufatire taxi iri bunzane i Kigali narinje kubwiriza i Kigali ndaza ngeze ngiye kugera aho nari bufatire taxi umugabo wari basohoka nawe muri migration aparika imodoka ava mu modoka arambobera avuza induru ararira cyane ndamubaza ati urijijwe n'iki urinde kumpobera urira cyane nareba nkabona nakuze arambwira ngo ntabwo nzi ariko reka nkwibwira ngo mbere yuko kubwira kukwibwira ubwo yarimo avuga arimo arira cyane arambwira ngo waranzuye wangaruriye ubuzima nagize amatsiko yo kumutega amatwi ngo numve arambwira ngo umwana wa mama narakenyeye ku rwego susuzugura numva ko nta yindi solution sigaranye usibye iyo kwiyahura ngapfa ngo nafashe umwanzuro mva i Kigali nja kwiyahurira i Rusizi cyangwa ngeze i Rusizi kuri Rusizi naratekereje ndavuga ngo hari abantu bajya bapfa impfu zabo zigatera amakimbirane bamwe ngo ni runaka wamwishe abandi ngo ni runaka ndavuga no reka mfate telefone nandikire umwe mu bavandimwe banjye mubwire icyo ngiye kwiyahurira ni njyewe n'umwanzuro wawe ngo mfunguye WhatsApp ngo mwandikire ngo ntunguzwa n'umuntu unohereje video yawe y'amasegonda 30 video y'amasegonda 30 ivuga ngo Imana ni umuvunjayi w'ibi Imana ni umuvunjayi w'ibi ati iyo video yahinduye ibitekerezo byanje mu masegonda 30 nahise ntekereza ati nakwiyahura Imana ikamvunjira ibihe niyahuye nahise ndeka kwandikira umuvandimwe ngo mubwire cyari kigiye kunyica nateze imodoka ndagaruka ngo ngeze Nyabugogo ya telefone yanjye nasanze mu message ivuga ngo muvandimwe harya ni wizi iwacu ko washaka umuntu wizi izo bintu waje ati nuko nabonye akazi ndo umugabo mfite inzu mfite imodoka mbega ijambo ryawe ryarangiye mbega ijambo ryawe ryangaruriye ubuzima iyo mbwira abantu ngo ni musharing hari umuntu wokisi tutazi abadukurikira ntitubazi hari abari Canada hari abari Congo Blaza hari abari muri Congo hari umuntu wanandikiye uri Makala murabizi ko prison zo muri Congo umuntu aba afite smartphone umuntu ufungiwe Makala Kinshasa yaranandikiye ejo bundi arambwira ngo video zawe zazitubwira ngo tukumva turahumuritse nigeze nkora video yavugaga about communication kuganira hagati y'abashakanye iyo video iragenda igera muri leta zunze ubumwe za Amerika Kentucky muri Kentucky
wari waratandukanye n'umugore ariko mu ibanga, batandukana ariko babana mu nzu, umugore ari mu cyumba cye, umugabo mu cye, banga gusiga abana babo ngo bitazakomeretsa abana babo, ariko bafata umwanzuro wo kuwangana mu ibanga, batandukana mu ibanga. Umugabo aba mu cyumba cye n'umugore aba mu cyumba cye. Umugore abona ikiganiro aragikurikira, cyavugaga kuganira hagati y'abashakanye. narimo nganira ibishushanyo abanyisiraheli bakoze igicaniro cyitwa Edi, cy'abasigaye i Gileyadi hakurya ya Yorodani n'abambutse hakurya ya Yorodani, abasigaye bagakora igicaniro cyitwa Edi. Abambutse bakamenya amakuru ko abasigaye bakoze igicaniro, bakavuga ati bene data buriya ni ikigirwamana bakoze, aho kugira ngo Imana ibatuzize reka twebwe tuje kubica. Abandi nabo cyari igicaniro ngo cyo guhamya ko bafashije abambutse kurwana bagafata Isiraheli, ngo abana babo batazasuzugura aba basigaye hakurya ya Yorodani. Umuryango wa Rubeni n'igice cy'umuryango wa Manasi nabo kwa Gadi baravuga ati aba batipe bambutse Yorodani kera bazita abana bacu ibigwa, ariko tutabafashije kandi twarabafashije. Kutaganira kuza gusenya ibintu byinshi. Umugore ategera video yose, abo bantu nubwo bari banganye ariko bari bafite display, ntibatonganiraga mu maso y'abana babo, nta nubwo batongana. Baravuze dutandukane, karakita zawe sinzishoboye, ntituzonge ariko tso duhurira muri iyo nzu. Abana bacu ntibazana, bari bafite abana batoya, barabajene. Umugore akurikira video arayirangiza, arangije gukurikira video ayisharingira umugabo, amwohereza link. Umugabo ari mu kindi cyumba, umugabo ategera video yose, ari video y'isaha, mvuga ibiganiro, gukemuza ibibazo, ibiganiro, intambara ya diplomasi, kutumia nguvu za akili kuliko nguvu za mikono. Umugabo yumva video, arayumva, isoje kuyumva, niki yakoze, yasohotse yatse imodoka aragenda. Umugore amara iminsi 3 atazi uyu mugabo yagiye. Bari baratandukanye, ntiyaranafite n'uburenganzira bwo kumubaza ngo wagiye. Nyuma y'iminsi 3 umugabo ahamagara umugore, ni bene wacu b'Abanyamurenge bari Kenya. Umugabo ahamagara umugore, aramubwira ngo ubwa bundi wanohereje video maze kuyumva, nakije imodoka nja muri hoteli kwitekereza. Sheri, uziko nta kintu twapfa, nsanga hano kuri hoteli bampaye ubuhamya, reka ndekeraho amakuru. Muri aho bavana, iyo tukubwira ngo sharinga, hari umuntu warokora, hari umuntu watabara. Aya magambo yacu yuzuye ihumure no guhana. Anaweza baba anaweza. So narimo ngushishikariza gusa gusharinga. Nakoze video yazanye amakimbirane, abantu barayipostinga bayishira ku mbuga. Yari video ivuga itorero nagiye kubwiriza. Zenda iyi video imaze kuba ndende, reka nkore summary tuzongere dutangiresha. Babwire umugabo wanangaje, ufite amafaranga, ufite abakristo 9, wabwiye Imana ngo abakristo
bangana n'umutima w'urukundo mfite nzabasha gusavinga. Video bibaye ndende, reka aya makuru tuzoyakomezeje. Shalom, turabakunda, tubitayeho. Ni Evangelist William Muyoboke. Thank you so much. I love you. Wibuke gukora share, wibuke gusharinga. Data kumera umugisha. Amen.